hari ushobora kuba afunguye radiyo aka kanya ayizi nka radiyo ya gikristo akibaza ati kubera icyo aba bantu bibanda ku bintu by'ubucuruzi cyane, kubera icyo batarimo babwiriza. Nagira ngo nkwibutse ko ijambo ry'Imana riravuga mu rwandiko rwa kabiri rw'Abatesalonike ibice bitatu umurongo wa cumi ngo udakora ntakarye. Nibyo Pawulo yibutsaga aho ngaho mu itorero ry'i Tesalonike, avuga ati muribuka ko n'igihe twari hamwe twabibwiye ko udakora akwiriye no kutarya. Twe umurongo twahaye iki kiganiro ni ukwibukiranya muri iyi nzira y'iterambere, muri uru rugamba rwo kwiteza imbere, indangagaciro za gikristo dukwiye kugenderaho. Nibyo tukanibukiranya, tukanahugurana mu buryo abantu bakwiye gukoramo neza, bakwiye kunoza ibyo bakora kugira ngo dutere imbere, twiteze imbere, duteze imbere imiryango yacu, duteze imbere itorero, duteze imbere igihugu cyacu, kandi tunakiranuka twagura ubwami bw'Imana. Ikindi wenda umuntu yakongeraho ni uko n'ubushakashatsi bugaragaza ko 90% hejuru ya 90% by'abantu babaho nabi cyangwa bagapfa banazize na za stress biba bishingiye ku bukungu. Aho rero nanavuga ko nemye rwose ndashidikanya ko hejuru ya 90% by'ibigerageza abantu bahura nabyo ushobora gusanga bifitanye isano n'ubuzima babayemo. Ntabwo rero Imana iduhamagara kugira ngo tubeho neza mu by'umwuka gusa, kuko ubundi umuntu uko Imana yamuremye agomba ni umuntu wuzuye kandi agomba kubaho mu mwuzuro w'iby'Imana yamugeneye kugira ngo abeho neza. Akoze.